Akapasi tukuzaniye agapira mu keza cyane karyoshye kuva he? Muri MCT Production. Agafilmu kiswe iki? Delta Force. The Baba we wagasiguye ninde? Ni Master wa Rocky, bamwita nde? Manzi, kuva hehe? I Burundi, muri quartier 5 Maison Sisi. Ye baba we, dutangira n'umusore avuye hehe, aja hehe, yambaye kosime yiwe nziza, kumbe agenda yiganirira icyo atazi. Dore umugambanyi we, ye wewe we nakare kose. Boss, wambara kosime, naje nambara ishati, nta soni wambwawe, zana ibyo ufite byose. Haha ya baba ya, dore batayo ya kabiri yiswe iki? Irimo abasore bagufitiye six packs. Abasore ni batatu, barishoboye, bafite imbaraga. Haje mwinde? Mafaba ya baba we, yariye cyane. Abandi bo bahirwa ku byuma, ariko iwe akirirwa kuki? Ku bishyimbo. Mafaba yuzuye ekara, muramubona nguyu aratangira. Boss, boss, twahageze, twahageze. Ah, murambona ya baba we, dore bakambaho, dore kambaho shahu, dore bakambaho ba poitrine bahageze, bakanyombya, basegatwe, bagapaso we. Itonde sha, nta rutugu rukura rugasumba ijosi, turabashyira ku murongo. Itonde ngo nta rutugu rukura rugasumba ijosi. Zamura, dore imipango wewe, ge, dore umwe atangiye gufata iyiwe. Ndafata iya kare, iya gakangahe? Bose ntabwo nashobora gufata iya gatatu, reka nirukanke. Dore mapfa araguye. Bose na kare kose ntiwageze unaduhemba amafaranga akwiye. Iyo mipanga sigarana nayo. Dore arifashe ku rutwe shaho, ku rutwe we. Nta mwana usoba ku karubanda. Ngwiki? Ngo nta mwana usoba ku karubanda, ntuzasubira, tuzagucuma wewe. Agapiramu wagasiguye ninde? Ni mazi.